Roger agikomanga Mariya yahise aza kumufungurira maze ahita amubwira ati ni karibu. Naho rero Roger yahise amubaza ati harya winjiye gute? Naho rero Mariya ati wibagiwe se ko mfite urundi rufunguzo? Roger ati uzi ko nari nabyibagiwe. Mariya ati hanyuma rero nateguye nyine ya mafunguro ukunda cyane, ubwo ni karibu ku meza. Naho rero Roger ati none se ko nta mafaranga nari nasize n'ibyo kurya bikaba byari byashize muri iyi nzu, amafaranga wayakuye he? Mariya ati yayandi nyine uherutse kumpa yo gukoresha ibyanjye niyo nakozeho maze ndahaha kuko numvaga ngomba kugutekera. Ikindi kandi yari menshi rwose, nakoze ibyo nagombaga gukora ndanasagura. Numvaga rero ko ari byiza ko nyine uyu munsi nafata umwanya nkagutekera, ndabizi ko udakunda kurya ibiryo byo mu maresto. Roger yahise amureba aramwitegereza maze atuza umwanya ati ni ukuri ntabwo byari ngombwa gufata ku mafaranga yawe, ariko nanone kubera ko wabikoze ndagushimiye cyane. Urabizi nyine nkunda ibyo kurya watetse, dore rwose no mu nzu hatangiye guhumura, ni ukuri wakoze cyane. Yahise rero ahobera uyu mukobwa maze aramubwira ati gusa nyine mba numva niteguye kugukunda urukundo undi muntu wese atigeze agukunda. Wowe icyo uzakora ni ukunyizera no kumpa umwanya maze ukanyemerera nkagukunda. Mariya yahise amubwira ati ntawe utakwemera yuko umukunda kuko ni umugisha gukundwa nawe, uri umusore mwiza. Ikindi kandi kubera ukuntu ugira umutima mwiza mbona umeze nka papa wanjye neza neza, nanjye ndagukunda. Kandi ni ukuri kuba rwose waremeye kunkunda n'iby'igiciro kuri njyewe. Aba bombi rero bari bari mu rukundo kandi barakundanaga bya nyabyo. Umunsi wakurikiye rero Roger na Mariya barasohokana maze bakajya gusangira. Aba bombi rero baba bishimye kandi cyane. Mu gihe cyo gutaha Roger yagejeje Mariya iwabo maze agiye kumusezera yarongeye kandi ashaka kumuha amafaranga. Mariya yaramubwiye ati ni ukuri nta kibazo na kimwe mfite, ayo mafaranga yabike, nawe ushobora kuzayakoresha ibindi kubera ko njyewe nta kibazo cy'amafaranga mfite. Uyu musore yatunguwe n'ukuntu uyu mukobwa yari atuje cyane kandi mu by'ukuri amukunda bya nyabyo ndetse atamukurikiyeho amafaranga, kubera ko ntabwo yajyaga ayafata igihe cyose yabaga atayakeneye. Iyo yafataga ni uko yabaga afite icyo agiye kuyakoresha, kandi nabwo ntabwo yajyaga yemera ko amuha amafaranga menshi. Yari umukobwa wimenyereye rwose ubuzima butari ubuzima nyine bwo mu rwego rwo hejuru. Yari umukobwa utagoye habe na gato kandi ukunditse. Umunsi umwe rero telefone ya Roger yarasonnye maze akitaba yasanze nyine ari umuyobozi we ku kazi wamushakaga. Yamubwiye ko rero yifuza yuko yajya gukorera mu mahanga kandi nta gihe kinini yari asigaje kuko nyine uwahakoreraga yari yamaze kuva ku kazi. Akazi nyine kari kabereye aho ngaho, nta yandi mahitamo rero yari afite kubera ko kujya gukorera mu mahanga byari bifite inyungu nyinshi kurenza uko yakoreraga hano. Roger rero yamubajije niba agifite igihe cyo kwitegura, naho rero uyu muyobozi yamubwiye ko ari iminsi 3 yonyine bamuhaye kugira ngo yitegure utuntu duke dushoboka, ko ibindi byose azabitunganya agezeyo. Yahamagaye rero umukunzi we Mariya maze amubwira buri kimwe cyose, gusa Mariya kwihangana byaranze maze atangira kurira cyane. Yumvaga atazihanganira kuba kure y'umukunzi we ndetse yumvaga rwose atazi igihe azagarukira. Yaramuhobereye rero mu marira menshi, bose byaragahinda gusa. Maze Mariya aramubwira ati ndumva ntazi ukuntu umeze, ndumva bisa nkaho umutima wanjye bawunkuyemo maze bakawujyana kure yanjye. Ndumva ntazi niba nzabasha kwihanganira kubaho udahari. Sinzi rwose uko bizagenda, gusa uko byagenda kose nzagutegereza. Naho rero Roger ati ni ukuri nanjye nzagukumbura kandi cyane, gusa nyine nzajya nguhamagara inshuro nyinshi ariko n'ubundi ntibizambuza kwicwa n'irungu. Icyo nzi cyo nuko ngukunda kandi nzahora ngukunda, nta numwe nzigera ngusimbuza. Aba bombi rero barongeye barahoberana maze Mariya amubwira ko agomba kumufasha nyine kwitegura, akamufasha kuzinga buri kimwe cyose no gushyira ku murongo nyine ibyo uyu musore yagombaga kujyana. Igihe cyarageze rero Mariya aherekeza umukunzi we. Bageze ku kibuga cy'indege maze amusezeraho. Uyu musore yaragiye, Mariya nawe arataha, ariko bombi bari bakonje
kandi rwose wabonaga nyine ko umubabaro ari wose, ariko nta yandi mahitamo yari ahari. Mariya yaratashye agerageza nyine kwihangana, ariko nanone byari bigoye. Yarategereje rero ku munsi wa mbere ngo arebe ko umukunzi we yamuhamagara maze akanamubwira ko yagezeyo amahoro, ariko nyine arategereza araheba. Umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, yatangiye rero kwibaza uko byamugendekeye, nyamara icyo atari azi ni uko nyine ajenda uyu musore yandikagamo ibintu byose yari yayisize mu rugo. Yamaze kugera rero aho yari agiye, maze ashatse nimero za Mariya arazibura. Uyu mukobwa kandi yari wa mukobwa utuje cyane ku buryo ibintu by'imbuga nkoranyambaga nta kintu na kimwe yari abiziho. Roger rero yatekereje ubundi buryo bwose yakoresha kugira ngo abe yabona uyu mukobwa, ariko rwose biranga. Hashize iminsi rero kubera ukuntu Mariya yarahangayitse, maze ajya mu rugo kugira ngo ajye kureba ko nibura umuzamu yamuha nimero maze akamubaza uko ameze. Akigerayo rero umuzamu yamubwiye ko nyine nta nimero ze afite, ndetse rwose ko nyine atigeze anamuhamagara kubera ko iyi nzu yabagamo hari haramaze kuzamo undi muntu kuyibamo nyine wari umusimbuye. Mariya yasigiye uyu muzamu nimero maze aramubwira ati nibura naramuka aguhamagaye uzahite rwose umbwira, kubera yuko ndumva mpangayitse, simbizi niba yaragezeyo amahoro. Yasubiye mu rugo rero n'ubundi akomeza kwibaza ku byabaye. Yatekerezaga ko ahari uyu musore atigeze amukunda, kuba yaragiye nyine yari agize amahirwe amucitse, nyamara ntabwo ariko byari bimeze. Nyuma y'ukwezi rero Mariya yari ari mu nzira avuye ku isoko, ari kwigendera nk'ibisanzwe. Yagiye kumva yumva afashwe n'iseseme, yumva rwose akeneye kugarura ibyo yari yariye. Yagiye ku ruhande maze byose bimushyira mu nda. Yumvise rero ameze nk'umuntu utameze neza, ariko ntiyabyitaho. Yatekereje ko ari kwa kundi ufata amafunguro ariko nyamara ntakugwe neza. Uyu munsi rero yageze no mu rugo n'ubundi birakomeza, ku buryo bwaje kwira bimubayeho nk'inshuro nk'eshanu. Yatangiye kwitekerezaho maze atangira kwibaza ibyaba biri kumubaho. Yagiye kwa muganga maze muganga mu kumusubiza ati ni ukuri uri umunyamugisha, kubera ko tuvugana uri hafi kwitwa mama. Bakimubwira ibi ngibi uyu mukobwa yabaye nk'aho isi yose imuguyeho, kubera ko yatekereje icyo azakora n'uyu mwana udafite papa we, n'ukuntu kandi uyu mukobwa yari umukene, yakoraga n'ubundi akazi karemereye kugira ngo abone ibimutunga. Noneho yatekerezaga ko bagiye kuba abantu babiri bari ku isi kandi ari we ugomba kumenya ibibatunga. Yabitekerejeho rero, maze muri kano kanya ibitekerezo byari byamurenze. Muganga yitegereje uyu mukobwa maze abona rwose arasa nk'aho adahari, kandi ni nabyo kuba yatekereje nk'ibintu igihumbi mu munota umwe gusa. Muganga rero yaramubwiye tumeze neza. Naho rero Mariya yabaye nk'ukangutse ati yego meze neza. Muganga rero yamubwiye ko agomba kwiyitaho, ndetse rwose akarya neza kandi akarya bihagije, kubera ko ubu ngubu noneho agiye kuba ari kugaburira abantu babiri, ko agomba kwiyitaho mu buryo bushoboka bwose kugira ngo umwana we nyine azamere neza. Mariya mu nzira yagiye arira inzira yose, kuko ntabwo yiyumvishaga bino bintu. Yari ari kwibaza ati ndabigenza gute, uyu mwana nzamushoboza iki, ko nanjye ubwanjye kwitunga bitari binyoroheye, noneho ubu ngubu ni gute nzashobora kwitunga ngatunga n'umwana? Byari byamuyobeye, maze rwose akongera akitonganya atari ko kubera iki Roger ari umuntu mubi, kubera iki yansize gutya, kubera iki atasubije amaso inyuma ngo nibura mpamagare yumve n'uko meze. Gusa ibibazo byose yibazaga n'ubundi nta wundi muntu n'umwe wari kubimusubiza. Iminsi rero yaragiye irahita, maze Roger wari waramaze kwibagirwa rwose uyu mukobwa, yatangiye kwikundanira n'undi mukobwa bahuriye aho nyine mu gihugu yari yaragiyemo. Byatinze rero barakundanye rwose, maze ibintu bigera kure. Ndetse Roger we byasaga nk'aho atakibuka ko Mariya abaho, yari yaramwibagiwe. Nyuma rero y'imyaka 10 byaje kuba ngombwa ko Roger yongera kugaruka mu gihugu, ndetse nyine akagaruka no kuba muri ya nzu ye, kubera ko nta handi hantu yagombaga kujya kuba, kandi afite inzu
yaraje rero azana n'umukunzi we biteguraga rwose no kurushinga, maze baraza nyine batangira kubana. Nyuma y'igihe gito cyane rero Mariya yaje kumenya yuko Roger yagarutse ndetse ko yagarukanye n'umukunzi we. Yaje hano rero muri runo rugo ndetse rwose afite n'umwana w'umukobwa ufite imyaka 10 yose. Yarinjiye maze umuzamu abanza kumusubizayo kubera ko bari barahinduye wa wundi bari baziranye, hari uwundi mushyashya. Ati wowe urashaka iki? Naho Mariya ati ndashaka boss wa hano. Ati turaziranye. Uyu muzamu ati oya ntabwo muziranye, kubera ukuntu nyine uyu mukobwa yari yarabaye nabi birumvikana kubera ubukene no kutagira amafaranga nyine yo gukemura ibibazo bye, yarasigaye anasa nabi n'imyenda yambara itameze neza. Mariya yaramubwiye ati yego ndamuzi, muhamagare rwose arahita bikwemerera ko muzi. Uyu muzamu rero yagiye kubaza boss maze aramubwira ati mureke yinjire. Mariya yarinjiye afite n'umwana, ariko Roger ajye kubita amaso uyu mwana yaramurebye amurebera kutamuhaga. Naho rero sister wa Roger nawe wari uraha yitegereje uyu mwana aramureba cyane kubera ko barasaga ari fotokopi, byasaga nkaho ari Roger wongeye kuba mutoya. Mariya rero we ajye kubita amaso Roger yahise atangira kurira, yararize maze guceceka biranga no kuvuga biranga. Naho rero uyu mukunzi wa Roger ari we nyine Eva yabajije Roger ati sheri ibi biri kubera hano ni ibiki? Uyu mukobwa uramuzi? Roger nawe kwisobanura ntabwo rwose byari byoroshye. Yaramubwiye ati yego ndamuzi, yari umukunzi wanjye mbere yuko mpura nawe. Uyu mukobwa rero yahise agira amatsiko yo kumenya nyine ikiri kugenza Mariya. Mariya yahise yicara maze abwira Roger ati uzi ukuntu nagize ubuzima bubi nyuma yo kukubura, kubera icyo utigeze usubiza amaso inyuma, kubera icyo utigeze utekereza ko hano uhasize umwana. Roger ati ariko ntabwo ibyo uri kuvuga rwose ndi kubasha kubyumva. Mariya ati uri kureba ni umukobwa wawe afite imyaka 10, wasize unteye inda maze ntiwanasubiza amaso inyuma. Roger birumvikana yari yumiwe, n'abandi bose bari hano bari bumiwe. Roger ati uyu mwana ni uwanjye, ariko nawe yarabibonaga ko basa rwose. Naho rero Mariya ati cyane. Roger yabwiye rero Mariya ati ariko ntabwo rwose nigeze menya ko wasigaye utwite, ikindi kandi nimero zose nazitaye muri agenda yanjye nasize hano ku buryo ntari kubasha kuguhamagara. Mariya rero utarabyumvaga yakomeje n'ubundi kurira ati nakoze ibishoboka byose, nakoraga utuzi dutandukanye ngo ndebe ko umwana wanjye yabona ikimutunga, ndebe ko yabasha kujya ku ishuri, ariko nyine n'ubundi byose nabonaga bisa nkaho bidahagije kubera ko kwifasha njyenyine ntabwo byari binyoroheye. Urabizi ko n'ubusanzwe ubuzima bwanjye butari bworoshye, noneho tekereza ko hari harimo n'ubuzima bw'umwana, kandi nifuza ko nyine uwo mwana yabaho neza, byari bigoranye cyane. Roger ati ndabyumva, ariko nukuri umbabarire kubera ko ntabwo rwose ibyo byose nari mbizi. Mariya yahise abwira uyu mwana nyine w'umukobwa ati uyu ni papa wawe, ngaho umuvugishe. Abwira Roger ati uretse uze wumva ukuntu avuga France neza, birakumvisha ko nakoze ibishoboka byose kugira ngo nyine mwishyurire amashuri neza neza. Ni umunyabwenge nka papa we, mumeze kimwe neza, uretse no kuba musa ku isura ariko no mu bwenge mumeze kimwe. Ubu rwose umwana wanjye nta nubwo akivuga ngo numve kubera ko nyine avuga igifaransa cyinshi, naho njyewe urabizi mvuga ururimi rwacu gusa. Uyu mwana rero yahise noneho ajya gusuhuza papa we, dore ko igihe cyose baziye uyu mwana yari ari mu gituza cya mama we ataranasuhuzanya na papa we. Papa we rero yaramuhobereye maze nyine ubona emosiyo ziraje. Yaramubwiye ati mwana wanjye umbabarire kuba naramaze iyi myaka yose ntahari, kubera ko ntabwo nigeze menya nyine ko hari, gusa indi myaka yose isigaye nzaba iruhande rwawe, kandi nta muntu uzongera kuvuga ngo nta papa ugira, kubera ko nzakora buri kimwe cyose kugira ngo ube proud yanjye. Ikindi kandi iyi myaka ntahabaye nzakora uko nshoboye ku buryo yose nayo nzayigarurizamo. Uyu mwana rero yahise abwira papa we ati papa nukuri nishimiye guhura nawe, najyaga mpora nifuza kukubona ariko ndumva nishimye. Roger emosiyo zaramwishe maze ahobera uyu mwana,
yaramufashe aramukomeza, amarira n'ubundi atangira gutemba ku matama. Mushiki we rero we ibyishimo byari byose ko nibura musaza we nyine amaraso ye rwose ari hano, nibura hari umuntu umukomokaho. Naho rero Eva we yari yarakaye, wabonaga ari kwimyoza umushiha wari wamwishe ku buryo byageze aho gukomeza kwihangana bikanga, maze agahita ababwira tumva numvise byinshi bihagije, sinkeneye kugira ikindi kintu na kimwe ndenzaho. Yahise agenda ajya mu cyumba yikubise nyine n'umushiha mwinshi, kuko yabonaga ko bisa nkaho urukundo rwe na Roger hari abandi bantu bagiye kurwivangamo, hari abandi bantu bari bagiye kurugabana uko byagenda kose. Mariya rero yari afite amagambo menshi yo kuvuga, mbese umubabaro wose yagize mu myaka 10 yifuzaga kuwuvuga mu masaha nk'abiri gusa. Noneho kubera ukuntu amarira yari yamurenze, yabwiye Roger ati gusa nubwo nababaye igihe kirekire, ariko noneho hari umunsi nababaye kurenza indi minsi yose. Uwo munsi wari umunsi w'abapapa. Hanyuma abapapa bose bari bagiye ku ishuri kureba abana babo. Umwana wanjye rero ubwo niwe utari ufite umupapa, nagombaga rero kugenda mu mwanya nyine wa papa we. Nageze ku ishuri maze abantu batangira kunseka, bambaza niba ndi umugabo cyangwa ndi umugore, bambaza kandi niba naba mfite ibitsina byombi. Abantu bampaye urw'amenyo kubera ko ntabwo bari bazi impamvu ndi aho ngaho. Uwo munsi narababaye kubona umwana wanjye ari utari ufite umupapa. Muri icyo gihe birumvikana ko nawe yababaye cyane, gusa umwana wanjye yabaye intwari, kuko nubwo byari bimeze bityo ariko yakomeje kwiga, ashyizeho umwete ndetse akomeza kuba umuhanga, ku buryo uyu mwana ureba niwe uba uwa mbere ku kigo yigaho. Ibi rero byari bigushimisha Roger cyane, maze abwira nyine Mariya ati n'ubundi nawe wari mama w'intwari, kubera ko ndabizi nyine ko kuvukira umukobwa wari intwari rwose. Birumvikana rero ko umwana wareze nawe agomba kuba yarakwigiyeho byinshi. Ndabizi kandi ko wamureze neza nubwo ntari impari, kandi warakoze cyane. Gusa nyine uhereye uyu munsi sinifuza ko mwongera kuva hano, ndashaka ko muguma hano maze nkabitaho, nkita ku mwana wanjye ndetse nabo nkakwitaho. Gusa nyine iby'urukundo byo byararangiye, kuko urabona ko mfite umusheri. Gusa nanone muri umuryango wanjye mugomba kuguma hano hafi nkabitaho mbareba. Nyuma y'amasaha menshi rero bari kuganira, ndetse Roger na mushiki we bari kwirebera uyu mwana nyine bari biboneye. Roger yibutse yuko atigeze ajya kureba Eva, kandi ko Eva yagiye yivumbuye. Yaragiye rero maze umusanga mu cyumba. Eva akimukubita amaso ati kubera icyo utigeze umbwira ko wigeze gukundana n'umukobwa nkuriya, umukobwa w'umukene, umukobwa ubona ko rwose adashamaje, bikarangira unamuteye inda? Roger ati ibyo byose sinigeze mbimenya, ntabwo nari mbizi ko namuteye inda. Naho rero uyu mukobwa yatangiye kumubwira nabi. Roger ati ariko se kuri kumubwira nabi ni ukuvuga ko wowe nta muyegisi ugira? Uyu mukobwa ati ariko njyewe niyo naba mugira, ntabwo rwose naba mfite umeze nk'uriya mukobwa. Nawe rwose warishebeje urakabya, ariko nanone ndashaka ko ava hano we n'uriya mwana we. Roger ati ngo iki? Ave hano maze ajye hehe? Naho rero Eva ataho ajya simpazi, ntibinandeba, n'ubundi bafite aho babaga basubireyo, kubera ko njye simba ashaka hano. Roger ati ibyo bintu ntabwo byashoboka. Umwana wanjye ngize amahirwe mpuye nawe, urumva koko nakongera kumukora iruhande rwanjye? Uyu mukobwa ati ubundi se niki kikwemeza yuko uriya mwana ari uwawe? Kuriya mukobwa wabona yaranatewe inda n'umusore w'iyo ngiyo iwabo mu bakene muri ayo makaritsiye yakennye, maze akaza kuyikugerekaho kubera ko yabonaga yuko wowe ufite amafaranga. Roger ati aho ngaho rwose uribeshye cyane, kubera ko Mariya ndamuzi cyane imyaka myinshi. Mariya ni umukobwa utuje, ni umukobwa ugira umutima mwiza, ni umukobwa witonda, ntabwo yabeshya. Ikindi kandi uriya mwana wamubonye, nawe ubwawe urebesheje amaso yawe wabibonye neza ko dusa. Ibyo byo rwose ntabwo ndi kubishidikanyaho. Hanyuma rero ndakwinginze mbabarira unyumve, ndagukunda urabizi, kandi ibyanjye n'uriya mukobwa byararangiye kera, ariko nanone ntabwo rwose nabakura hano, kubera ko bagomba kuba hafi yanjye, nkajya menya niba bariye niba banyweye. Humura rwose nta kindi kintu na kimwe kibyihishe inyuma, nawe urahari kandi uzaba wirebera buri kimwe.
Eva rero yakomeje kwisaza maze Roger aramubwira ati ariko tuza ni ukuri, tuzi urabizi ko ngukunda, ikindi kandi ni wowe mugore wanjye, humura rero nta kintu kizigera kiba, humura rwose tekana, nabikubwiye ibyanjye n'uyu mukobwa byararangiye. Ariko nyine Eva ntabwo yabyumvaga. Naho rero ku rundi ruhande Mariya ndetse nyine na mushiki wa Roger bari bari kumwe mu cyumba. Uyu mushiki wa Roger yari yishimye cyane, yarebaga uyu mukobwa maze akumva aramwishimiye, dore ko nyine Mariya uretse ubukene gusa ubundi yari umukobwa mwiza cyane. Nubwo yari ameze atya ariko waramurebaga ukabibona neza ko ari mwiza. Mariya rero yabajije uyu mukobwa ati none se kubera iki uriya mukunzi wa Roger ameze kuriya, kubera iki yivumbuye, kubera iki yarakaye, yagira ngo se Roger ntamenyane n'umwana we? Uyu rero mushiki wa Roger yabwiye Mariya ati nyine birumvikana byatunguwe, kandi nyine ibintu yabonye uyu munsi ntabwo yarasanzwe abizi. Birumvikana rero ko ariyo mpamvu nyine yitwaye kuriya, ariko ubusanzwe nta kibazo cye kandi ndakeka ko aza kubyumva. Ariko nanone nagira ngo nkugire inama, si uko nakwizeye ntizeye ibyo uvuga, ariko ndumva byaba byiza uramutse usabye Roger ko mwazajya gukora DNA maze mukareba nyine iby'uyu mwana, nibyo byazaba byiza kurushaho, ndetse bikanemeza Eva akareka kubishidikanyaho. Mariya rero yahise amubwira ati njyewe nta kibazo na kimwe mfite, kuko ndabizi cyane uyu mwana ni uwa Roger nta wundi rwose. Ariko nanone niba aricyo cyatuma buri muntu wese yumva ko ibyo mvuga ari ibya nyabyo, nta kibazo rwose tuzabikore. Uyu munsi rero mu masaha y'ijoro abantu nyine bamaze gufata amafunguro ndetse bagiye kuryama, Roger yagiye kujya kuryama maze asanga Eva yamufungiranye. Yarakomanze maze Eva aramubwira ati ntabwo ndi bufungure, nyuma yo kuva kuganira na ririya habara ryawe urumva ukeneye kuza kuryama muri iki cyumba? Ntabwo rwose waza kunyanduriza icyumba n'iyo myanda mwari muri kumwe. Ntabwo uri burare hano, kandi aho uri burare ntabwo handeba, nushaka urare ku gasozi, ntabwo ndi bufungure. Yakomeje rero gukomanga maze Eva ati ukomange nuruhu uragenda, kubera ko sindi bugufungurire rwose, wari uri kumwe n'uriya mukobwa. Nyamara abandi bose bari bagiye kwiryamira. Roger rero nawe yahise ajya mu ntebe muri salo maze ariryamira. Mu masaha y'ijoro rero Mariya yatekereje ko rwose ashaka nyine amazi yo kunywa, maze ahita ajya mu gikoni. Ageze muri salo yikanze umuntu maze bacanye itara, yarebye mu ntebe maze ahita asanga ni Roger wari uryamye mu ntebe. Yarikanze ati kubera iki mutaryamye, byagenze bite ko mutari mu cyumba muryamye? Naho rero Roger ati oya nta kibazo, ahubwo se wowe kutaryamye icyumba twaguhaye ntabwo wagikunze? Mariya ati nagikunze cyane rwose, ndinde se wo kutagikunda, n'ahantu nari maze igihe ndara ndi kumva ahubwo naryamye nk'umwamikazi, tumeze neza cyane, ahubwo nyine ni uko nkunda kunywa amazi mu masaha y'ijoro, n'ubundi rero nari numvise mfite inyota maze nza gufata amazi yo kunywa, ariko ntunguwe no gusanga wowe utaryamye. Wowe rero byakugendekeye bite? Roger rero yaramubwiye ati oya nta kibazo ndajya kuryama mu kanya. Naho rero Mariya ati ariko nabyumvaga ukomanga, ariko sinamenye niba bagufunguriye cyangwa batagufunguriye, mbwira yanze kugufungurira? Roger ati yego, ariko nyine nta kibazo, humura rwose ntacyo bitwaye. Mariya yahise amubwira ati umva reka nze mbanze njye kumukosora, arifata akagusuzugura bigeze aho ngaho. Roger yahise amubwira ati wenda kwinginze mbabarira rwose, uyu munsi nagize ibintu byinshi byamvanze mu mutwe, mbabarira wikongeraho, kubera ko n'ubundi ntabwo nyine njye nawe tumeranye neza, sinshaka ko rero noneho n'ubundi byakwiyongera kumera nabi, mbabarira mwihorere nta kibazo. Mariya wari unarakaye cyane ati none se ni gute umuntu w'umugore yigira nk'aho ari we mugabo? Ni gute agufungirana akakubuza kuryama mu cyumba ukarara hano imibi irari kurya? Ni gute yagukora ibyo bintu? Yewe ntabwo mbyumva. Ubundi nzi yuko nyine umugore agomba gucisha make ndetse rwose akamenya umwanya we, ariko sinumva ukuntu Eva yatinyutse maze akagufungirana. Roger yaramubwiye
ati we rwose byose nta kibazo, ahubwo nyine wowe genda wifatira amazi yawe yo kunywa ubundi ujye kuryama, humura nta kibazo njyewe meze neza. Umunsi rero wakurikiye Roger yarabyutse ajya ku kazi, ariko nyine ku mugoroba yari yaraye abwiye Mariya ati hanyuma rero uzagerageze witonde ndetse rwose ujye umenya ibyawe, noneho na Eva amenye ibye. Sinshaka ko rwose mushobora kuzashyamirana kubera ko uriya mukobwa ntabwo yoroshye, ndakwinginze ubimfashemo rwose, ntabwo nshaka amahane. Uyu munsi rero mu gitondo yarazindutse maze yigera ku kazi, naho rero Mariya yarabyutse nk'ibisanzwe maze ajya mu gikoni atangira gutegura ibya mu gitondo. Uyu mukobwa ntabwo yajyaga agira ubunebwe habe na gatoya, buri gihe cyose aho yabaga ari yabaga yumva ari inshingano ze gukora amasuku, guteka ndetse no gukora indi mirimo yose igenewe nyine umuntu w'igitsina gore. Hanyuma rero amaze gutegura ameza, mu kanya gato cyane Eva yarabyutse maze aza nyine ari kwitsitaza kuri uyu mukobwa Mariya ati mvira mu nzira wa umuturagekazi we, ati witambitse imbere y'abantu, ahantu hose ngiye kunyura ndahagusanga. Mariya yahise amubwira ati mwaramutse neza, ati none se wagiye ubanza ukansuhuza mbere yo kumbwira ibindi byose? Naho rero uyu mukobwa ati ngiye ngusuhuza ndakwanga cyane ku buryo imbaraga zo kugusuhuza ntazo nabona. Mariya ati ariko n'ubundi gusuhuza umuntu ntabwo bivuga yuko umukunda, ni ikinyabupfura gusa. Eva rero ati ngewe ntunzaneho ibyo ngibyo, kandi nyine ntukamenyere, ndabizi neza ko icyakuzanye hano nta kindi ari uko ushaka kunyiba umugabo wanjye, kandi ntabwo uzigera ubigeraho. Urashaka gukoresha kiriya kinyendaro cyawe kugira ngo untwarire umugabo, ntabwo wabigeraho kuko byaramvunnye cyane. Mariya ati tuza rwose humura, ntabwo umugabo wawe mushaka, imyaka ishize ni myinshi kandi rwose sinshaka kubivangira mu buzima, ariko nanone nagombaga kuzana umwana kugira ngo amenyane na papa we. Eva rero yahise amubwira ati hanyuma rero singukeneye hano, ndashaka ko uzinga buri kintu cyawe cyose maze ukagenda, ubundi uriya mwana ukamusiga hano kuko nyine ni kwa papa we. Mariya ati nkagenda maze nkagusigira umwana wanjye wamvunnye, ibisese uzi uko biryana n'ukuntu ugira imico mibi, urumva nagusigira umwana wanjye koko nkagenda ngasinzira? Ntabwo byashoboka, aho umwana wanjye agomba kuba nanjye niho ngomba kuba. Nyuma y'amasaha make rero Mariya yashyiriye ibyo kurya umuzamu wabo maze asanga ari kwibyinira. Mariya yahise amufasha maze bose batangira kwibyinira. Naho rero Eva we yari mu nzu ari kwensitara nyine ibyuma bye kugira ngo yigire nyine ku mbuga nkoranyambaga. Yagiye kumva yumva ntazi ahantu hari guturuka undi muziki, yarasohotse hanze maze asanga n'aba bombi bari kwibyinira. Yatangiye kubatuka ababwira nabi cyane, atari ku bundi mwebwe mugira ubwenge, mwumva umutwe wanyu wuzuye neza nta kibazo ufite? Nawe koko ubwo yabwiraga umuzamu ntabwo uzi yuko dufite abaturanyi, nanjye muba muri kunsakuriza? Wishinze uyu muturagekazi maze rwose aza kugushyiramo ibintu byo mu cyaro, nawe urabyemera? Naho rero Mariya atari ko se wajya ugabanya umutima mubi, urasanga abantu bishimye aho kugira ngo bafashe nawe wishime, maze ukaza utubwira umutima utuzanaho umutima mubi? Eva ati ceceka, wowe nta n'ijambo ryawe na rimwe nshaka, kubera ko n'ubundi iminsi yawe yo kuba muri iyi nzu irabaze, ndi kuyibarira ku ntoki rwose, sinye nzabona uhasohotse. Naho rero Mariya ati wowe se urinde wo kubara iminsi yanjye, ko wowe utari bosi ukaba utari nyiri uru rugo, kubera icyo ugomba kubara iminsi yanjye yo kugira ngo mpave? Mariya arakayira yahise amubwira ati none wowe nawe ubwawe ntiwitwara neza, none uri kwinyigisha uko nakwitwara neza gute? Rero wabinyigisha nawe ntabyo ushoboye, gusa nyine reka nkureke nigendere, naho rwose ibyo kubara iminsi yanjye yo kuba hano komeza ubare, uzagera aho ngaho maze uruhurekere. Mu kanya rero Mariya yaje muri salo maze asanga Eva ari kuri live nyine nk'ibisanzwe bye. Yahise rero aza muturuka inyuma maze ahita asuhuza nyine abantu bo kuri iyi live yari ariho. Eva umujinya waramwishe maze aba avuye kuri live, ubundi aza gutuka uyu mukobwa hafi kumukubita.
ati wowe uri nkande unyubaha ukabigeza ahangaha. Naho rero Mariya ati none se si ikinyabupfura gusuhuza abantu? Kuba nsuhuje abantu bawe se ni ikibazo? Ko numvaga rwose nifuza ko njye nawe tubana amahoro, ko ari nayo mpamvu mbasuhuje. Eva rero yarushijeho kurakara maze atangira gushaka kunigagura uyu mukobwa ati ntukanyivangire mu bintu, ntukaze mu bintu byanjye kuko singukeneye. Agishaka rero kumunigagura, Roger yahise yinjira, dore ko nyine hari ku masaha y'umugoroba atashye yasanze ibintu bikaze. Yahise ababaza ati muri mu biki? Naho rero Mariya ati nyine narindi kugerageza rwose kubana nawe neza maze nsuhuza abantu be, numvaga ari ikintu cyiza nkoze. Ati rero yaranyishe ngo ntabwo rwose ibyo ngibyo mbyemerewe. Roger yahise amubwira ati ni ukuri ubutaha ntuzongere jya ureka telefone ye kubera ko rwose urabizi ko ibyo bintu atabikunda. Naho rero Eva yahise abwira Roger ati ahubwo nutareba neza uyu mukobwa nako uyu mwanda uzasanga ari umurambo wibereye hano nutamukura mu nzira yanjye, kubera ko kubana nawe ntabwo rwose nabasha kubyihanganira. Yahise rero n'ubundi ajya mu cyumba maze Roger asigara nyine ari kubwira Mariya ati ndakwinginze jya wikorera ibintu byawe, jya uba ku ruhande rwawe maze rwose ureke kwivanga mu bintu bye kubera ko sinshaka ko muzajya muhora mutongana. Mariya atumbabarire ntabwo bizongera, nta nubwo kandi nari nzi yuko nyine ari ikosa nari nkoze. Roger rero yahise amwohereza ambaraje ebyiri yari afite maze ahita amubwira ati ibi ni ibintu rero birimo nabaguriye wowe n'umwana, harimo imyenda harimo n'inkweto, kandi nugira n'ikindi ukenera ujye umbwira nta kibazo kubera ko ngomba kubaha buri kimwe. Mariya yarebyemo maze ahita amushimira ati urakoze cyane byose ni byiza. Ati hanyuma rero kubera bino bintu byiza unguriye, kubera ukuntu nishimye, ngiye guhita njya kugutegurira amafunguro, ya mafunguro ukunda cyane kurusha ayandi. Ubwo nuza kuva muri dushe ndaza kuza kuguhamagara maze nyine uze gufata amafunguro. Roger yahise amubwira ati urakoze cyane, gusa nyine ntuze gukomanga, noneho uriya mukobwa ntabwo wamukira, ahubwo ninsoza gukaraba ndaza kuza nicare muri salo maze ntegereze ko uri busoze gutegura. Mariya ati yego kandi murakoze. Uyu mukobwa yaritondaga, yabaga yifitiye umutima mwiza, abamushihura n'abamubwira nabi byabaga ari ibintu biri bumara amasegonda gusa maze akaba arabyibagiwe. Undi munsi rero umuvandimwe wa Roger yari yagarutse, bari bari mu cyumba we ndetse na Mariya, dore ko yamukundaga kandi cyane. Bari gutera story rero Mariya ari kumubwira ibimaze iminsi muri runo rugo, ari kumubwira ukuntu Eva agira umushiha, ukuntu aba ari kumushihura, ari kumubwira ati ukuntu wowe ugira umutima mwiza, uri umwana mwiza, ntabwo meze nka Eva. Eva agira umutima mubi, aba ari kunshihura, yabaye nyine wahoraga hano ahari byatuma atanshihura cyane. Uyu mukobwa rero yahise abwira Mariya ati humura, niba ari byo ushaka nzajya nza kenshi gashoboka, gusa jya umwihorera kubera ko nawe ugira umutima mwiza, ndagukunda cyane, ndetse nyine n'uriya mwana wacu nawe ndamukunda cyane, mba nifuza ko yakabaye ari wowe wabaye umugore wa musaza wanjye, kubera ko uri umwana mwiza, uri na mwiza kandi ugira n'umutima mwiza. Naho rero Mariya ati nyine ntabwo byashobotse, ariko n'ubundi ndabakunda cyane, ndagukunda noneho wowe by'umwihariko kubera ukuntu uba uri kunganiriza, wicisha bugufi, mbese ndagukunda ku bwa buri kimwe. Uyu mukobwa ati gusa nyine ngiye kuzajya nkora ibishoboka byose maze mbe hano inshuro nyinshi zishoboka. Ku rundi ruhande rero Roger we rwose Eva yaramumereye nabi, ari kumubwira ati kubera iki utafatira inzu Mariya maze rwose akava hano, ko numva nshaka kubaho nisanzuye, kubera icyo agomba kuguma aha. Roger atari ko nukuri nagusabye igihe gitoya cyo gushaka icyo gukora, narabigusabye kandi twarabivuganye bihagije, sinzi impamvu utanyumva, ndakwinginze mbabarira ibyo bintu rwose ubireke, kubera ko uwo muntu uri kuvuga ngomba gusohora muri iyi nzu ni umwana wanjye, namaze imyaka 10 yose ntari mu buzima bwe, ni umwana wanjye, ngomba gukora ibishoboka byose kugira ngo njye nawe twubake umubano, kugira ngo anyiyumvemo, kugira ngo nkunde nka papa we, ndetse kugira ngo imyaka yose natakaje nibura ngerageze nyine kuba hari icyo nakora kugira ngo abone ko nubwo ntari mpari ariko n'igihe mbonekeye hari icyo nibura mbashije gukora.
umwana wanjye nkeneye ko aba hafi yanjye, sinzi impamvu udashobora kubyumva, narabikubwiye ko ari wowe mugore wanjye, ni wowe nkunda kandi rwose nta kindi kiri hagati yanjye na Mariya. Eva ati ariko urabona ukuntu uba uri kumuha keya, tekereza ukuntu umugurira imyenda myiza n'inkweto, ubwo nyine urashaka ko azajya yireshyeshya nanjye, urashaka ko azajya yumva ko ari mu rwego rumwe nanjye, maze agatangira no kumva yuko njye nawe tugomba kugusangira. Sinzi impamvu mba numva kuriya kuntu uri umwana mwiza nyine biba biri kumbangamira cyane. Roger ati ariko ni ukuri tuza kandi utekane, ibintu ndi kukubwira ni ibya nyabyo, ni wowe nkunda, tuza, bariya ni umuryango wanjye, ntabwo bashobora kujya kure yanjye, ni nk'uko nyine na sisita wanjye ageze akaba hano, kubera iki se we utajya uvuga ngo tumwirukane? Eva rero yahise amubwira atuzi n'ikindi, nkeneye guhumeka kandi ntabwo nshobora guhumeka uriya mukobwa akiba muri iyi nzu, kubera ko naba ndi guhumeka umwuka wanduye gusa, nkeneye ubwisanzure mu rugo rwanjye, uriya mukobwa rero simukeneye hano. Ubwo noneho yanabivuze ari gusohoka. Umunsi wakurikiye rero Eva yari ari kuri live nk'ibisanzwe, telefone ye yarasonnye, maze agiye kureba asanga ni Frank rero ni umusore wundi bakundanaga nyine ku ruhande, yaramwitabye maze ahita amubwira ati nari ngukumbuye, gusa nari ntegereje nyine kuri bumpamagare. Naho rero Frank ati nanjye nari ngukumbuye, gusa ubu ngubu rwose bisa nkaho noneho ndi hafi yawe ku buryo udashobora kubyumva. Uyu mukobwa rero yahise amubwira ati ndishimye sheri, ndishimye cyane rwose, reka nze njye muri dushe, buriya turaza kongera tuvugane. Yahise yiruka rero ajya muri dushe n'ibyishimo byinshi, maze ya telefone ayisiga nyine aho yari ari muri salo. Sinzi ukuntu rero Mariya yahanyuze maze yibonera telefone, yarayiteruye maze atangira kurebamo nyine, akajya areba akayoberwa ibyo ari burebe, atangira kuvuga ati ariko se ko njya mbona Eva ari gusuhuza abantu kandi nanjye nkaba numva nshaka kubasuhuza, ndabigenza nte? Yarakandaguye ariko ayoberwa aho bakanda, kubera ko nyine ni ubwa mbere yarabashije kujya ku mbuga nkoranyambaga. Yabonye bimunaniye maze ahamagara wa muzamu ati ngwino umfashe. Uyu muzamu rero yaje kumufasha maze ahita amubwira ati uzi kuri live? Ati suhuza abantu kubera ko uri live. Naho rero uyu mukobwa kubera ukuntu yari yishimye yahise amubwira ati noneho niba nyine abantu bari kundeba, ngwino nawe maze tujyanemo twese baturebe. Batangiye kujya muri telefone batangira guseka bakora nyine utuntu dushekeje. Mu kanya gato cyane Eva yaravuye muri dushe, akiza yabonye aba bose bafite telefone ye, yarayibambuye n'umujinya mwinshi abakubise urushyi Mariya. Ati wowe ubu nshakira iki muri telefone? Naho Mariya ati nari mfite amatsiko yo kumenya nyine abantu ujya usuhuza ukuntu bameze, nanjye nagira ngo mbasuhuze. Uyu mukobwa yarongera aramusunika. Mariya yabaye nkaho yaragize umujinya kandi mwinshi, nawe yarahagurutse maze abakubise urushyi Eva. Bose rero batangiye kurwana, intambara irakara. Naho uyu muzamu wabirebaga kubakiza byaramunaniye, yahisemo gufata telefone maze atangira guhamagara Roger amubwira ati karabaye noneho abantu baricanye hano mu rugo rwose, ibintu birakaze. Roger rero yaraje maze asanga intambara yarose, yagerageje kubakiza ariko n'ubundi imirwano yari ikiri yose. Akimara rero kubatandukanya yabwiye nyine Eva ati ariko se sheri, kubera iki wicisha amazi bigeze aho? Gute urwana n'uyu mukobwa? Naho rero Eva ati ahubwo igihe kirageze kugira ngo hitamo hagati yanjye nawe, maze rwose uba ari ugira umugore, kuko ngewe ndabona ntacyo mvuze muri runo rugo. Buri gihe uraza ugasanga habaye ibibazo ariko nta na rimwe ujye unyumva ngo ujye ku ruhande rwanjye maze ubikemure. Gusa nyine ndabona aricyo gihe kugira ngo noneho nanjye nshake icyo gukora. Yahise ajya mu cyumba rero maze afata varize ye ashyiramo buri kimwe cyose. Asohotse Roger yaramufashe maze yanga ko ari bugende. Naho rero uyu mukobwa ati ndeka nigendere kuko runo rugo ndarurambiwe. Roger ati nta hantu wajya kuko uri umugore wanjye urabizi kandi ndagukunda, sinzi impamvu rwose ufuhira ibintu bidahari. Uyu mukobwa ati niba ndi umugore wawe kandi nkaba mvuga ukumva, ngaho irukana uriya mukobwa ave muri runo rugo kuko arambangamiye, narabikubwiye ko ntahumeka. Roger ati ntabwo nabishobora
kuko sinabasha kwirukana umwana wanjye na mama we, ikindi kandi nirukanye mama ngasigarana umwana, n'ubundi umwana wanjye ntiyazigera akunda, byandakarira kubera ko nirukanye mama we. Ubwo rero ntabwo rwose nabishobora, ariko akaba yumva ko wowe nawe muri abantu babiri batandukanye ndetse mufite n'imyanya itandukanye, mbafata ukuntu gutandukanye, sinzi impamvu ibyo bintu utabyumva. Eva rero yahise yikururira varize ati ubwo niba bikunaniye reka nigendere, kubera ko ngewe ubu buzima sinabasha gukomeza kububamo. Yahise asohoka. Roger rero yagerageje gukomeza kumwinginga, maze nyine Eva aramunanira, agahinda karamwishe. Roger warebye Eva ari kugenda akarenga, yahise ajya mu cyumba maze atangira kwiheba. Wabonaga ko rwose amarira ari kubunga mu maso, ntiyibazaga ikintu cyo gukora, ariko ni ukuri yumvaga ibintu noneho bimaze kumurenga. Mariya rero we yamusanze mu cyumba maze atangira kumubwira ati mbabarire ku byabaye, kubera ko sinatekerezaga ko rwose biri bugende kuriya, nashakaga kwirebera ibintu aba ari gukora, nifuzaga kureba muri telefone ye maze nkareba nyine abantu baba barimo. Roger yaramubwiye ati ariko uribuka inshuro zose nakubwiye ko ugomba kumenya ibyawe nawe akamenya ibye, uribuka inshuro zose nakubwiye ko utagomba kumwivangira mu bintu, uribuka ko nakubwiye ko utagomba kujya muri telefone ye, kuko ibyo byose wabirenzeho. Naho Mariya aturumva nagize amatsiko, nabonye telefone ye maze nifuza kureba abantu yirirwa asuhuza, atari ko sinumvaga ko ari ibintu bikomeye. Yakomeje rero kubwira Roger ati nyine ko byanarangiye, yamaze kugenda, ngaho ihangane mbwira icyo nakora maze nyine ukongera ukishima. Roger yaramubwiye ati ndashaka kuba ni njyenyine, singushaka iruhande rwanjye, kubera ko ibi nibyo washakaga nyine ubigezeho. Ntiwashakaga se ko umugore wanjye agenda? Yagiye, ngaho rwose ishime. Nabo rero barashwanye, ntabwo bari kumvikana habe na gatoya. Naho rero Eva wari wagiye yageze mu nzira ari mu modoka, maze atangira gutekereza atari ku wundi ubu njyewe sindi igicucu, nshobora kuba nta bwenge ngira, gute naba ntaye urugo rwanjye nararuruhiye, gute naba nsize ariya mafaranga yose maze nkagenda ruriya rugo nkarusigira Mariya uriya muturagekazi, naba nsigiye urugo rwanjye sinaba ngaragaje ko nsinzwe. Nyamara ntabwo ari njye wari ukwiye kugenda, ahubwo uriya muturagekazi niwe wakabaye agenda, njyewe nkaguma mu rugo rwanjye. Yahise rero aparika imodoka ku ruhande maze atangira kwitekerezaho ati ibi bintu si byo, ntabwo nasiga iriya mitungo yose, kubera ko njyewe na Roger tumaranye imyaka myinshi. Erega biriya bintu byose twarabishakanye, imyaka 9 yose tumaranye ni myinshi ku buryo ntakwiriye kubisiga gutyo gusa. Ubwo rero ngomba rwose gusubira mu rugo rwanjye, ahubwo uriya mukobwa nkaba ari we ndusohoramo. Yahise akata imodoka kandi ubwo nyine aranagaruka, agaruka mu rugo. Nyamara Roger we yari mu gahinda, wabonaga ameze nk'umuntu wapfushije. Akinjira rero Roger akimukubita amaso yahise ahaguruka ati mukunzi uragarutse, ati ndishimye kuba nkubonye, ndishimye rwose ko ugarutse. Naho rero uyu mukobwa ati hanyuma se kuba ngarutse hari uruhare wabigizemo? N'ubundi uriya mukobwa ntakiri hano, ariko simushaka hano, ndashaka ko agenda kuko ndashaka kwisanzura mu rugo rwanjye. Roger ati ariko ni ukuri nagusabye igihe gitoya, mbabarira ukimpe, iki kibazo nzagikemura, ahubwo reka nkujyanire varize mu cyumba. Nari nababaye ko wari ugiye, numvaga rwose mpangayitse, ariko kuba ugarutse ndishimye, ndumva nezerewe. Dore ko nyine Roger wari warakaye, kano kanya yari ari guseka, ubona nyine ko afite ibyishimo kubera umukunzi wagarutse. Mu masaha y'ijoro rero Roger yegereye nyine Eva maze aramubwira ati sheri, ni ukuri ndakwinginze umbabarire ku bintu byose byabaye. Yego nyine ni ikosa ryanjye, ariko nanone bisa nkaho nta ruhare nabigizemo, kubera ko ntabwo nari mbizi, nanjye byarantunguye, nagombaga kubyakira rero uko mbibonye. Nyine buriya mu buzima ibintu byose bibaho, kandi uba ugomba kwiyakira uko ibintu bikuguyeho. Hanyuma rero ntabwo rwose nishimiye kubona duhora dutongana njye nawe, sinishimiye kubona urugo rwacu nta munezero urimo, nta byishimo birimo. Ndifuza ko twakongera tukamera nk'uko twari tumeze, tugaseka tukishima. Ndifuza ko rwose wambabarira maze ibi byose tukabishyira ku murongo, kandi niwe ugomba kubigiramo uruhare cyane kugira ngo ibintu byose bigende neza. Ndagukunda urabizi, nyamara
uko yashakaga gukora kuri uyu mukobwa nyine ari kumubwira ati ndagukunda, uyu mukobwa yaramubwiraga ati reka kunkoraho, kuko yaramurakariye nyine, yaramurakariye cyane kubera ko atirukanye Mariyeha, nyamara yibagirwaga ko uyu nguyu ari mama w'umwana we, ko rwose kwirukana umwana ari ikintu kigoranye cyane, ndetse ntabwo yumvaga ko kubwira Roger ngo ahitemo hagati ye n'umwana we ari ibintu bibiri bitandukanye kandi bigoranye kuba umuntu yabihitamo. Mu kanya rero Roger wari unananiwe cyane yarasinziriye, maze Eva akajya amwitegereza, maze akavuga ati uyu mugabo ntabwo rwose namwizera, ko nta kintu kiri hagati ye n'uriya mukobwa, uriya mukobwa bizarangira ankuye amata mu kanwa, ngomba gushaka icyo nkora rero byihuse. Tekereza nk'ubu uyu mugabo amuteye indi nda, nabyifatamo nte noneho ko naba nagiye kabaye? Ngomba kureba icyo nkora maze uriya mukobwa nkamushyira mu mwanya we, uriya muturage kazi si n'ukuntu mwanga, ngomba gushaka icyo gukora rwose maze nkamukura mu nzira yanjye, kubera ko ntabwo ngomba kuguma muri iyi mikino. Nyamara rero Eva wigiraga gutya yari afitanye umubano udasanzwe na Frank, dore ko nyine bahuriraga ahantu hiherereye, ubundi bagaca inyuma Roger ariko mu ibanga rikomeye, dore ko kandi uyu musore bakundanaga na mbere hose, byari ibintu nyine byari bimaze igihe kinini rwose, ariko ntabwo Roger yari abizi. Nyamara icyari kukwereka Eva ari gufuha, wari kugira ngo niwe mukobwa utajya aca inyuma umugabo we wa mbere rwose muri iyi si, nyamara ntabwo ariko byari bimeze. N'ubundi bwarakeye ajya kwirebera Frank, maze rwose bakora ibyo bagombaga gukora, ubundi arongera arataha, dore ko ibi byose yari amaze kubigira akamenyero. Nyuma y'iminsi mike rero Frank yongeye guhura na Eva, maze Eva aramubwira ati mfite ikibazo gikomeye, ndumva rwose ntameze neza kandi ni ukuri nkeneye ubufasha bwawe. Frank rero wumviraga Eva cyane yaramubwiye ati urabizi ko nta kintu ntakora, birahagije ko umbwira iminota mike gusa ikibazo cyaba kimaze gukemuka, urabizi ko najya nihanganira kuko ubona ubabaye, mbwira ahubwo ikibazo ni ikihe. Naho rero Eva nyine yatangiye kumubwira ibibazo afite, ati ndabona rwose ntari kubona ukuntu nzabona amafaranga ahagije, kubera ko uriya mukobwa ari kundogoya, ari gutuma mbona ko rwose imipango yacu ishobora kuzapfa, kandi nyine urabizi twavuganye yuko hariya nzajya mpakura amafaranga nawe nkaguha amafaranga, ariko ku rukundo bwo njyewe nawe tugakomeza tukikundanira, ndetse nimara kubona amafaranga menshi nzava muri rwa rugo maze njye nawe twibanire, ariko nyine kino gihe ntabwo aricyo gihe cyo kuhava. Urumva ko rero uriya mukobwa ari kumbangamira, ndabona rwose agiye kuzatuma ananirwa igihe kitaragera. Frank rero yaramubwiye ati mbwira wowe icyo wifuza ko twakora, ubundi nyine ndahari ku bwawe kandi urabizi. Eva rero yamubwiye ko ikintu cya mbere yifuza ari ugukura mu nzira Mariyeha ndetse n'umukobwa we, kubera ko aribo bamubangamiye cyane. Barabyumvikanye rero, ndetse rwose batangira nyine gupanga ukuntu bashobora kuzabigenza. Umunsi umwe rero Mariyeha yari yicaye mu rugo, maze ahamagara umuzamu rero yaramwitabye. Mariyeha yaramubwiye ati harya ku ishuri ry'umwana wanjye umuntu anyura hehe? Uyu muzamu yatangiye kumurangira aho umuntu anyura, ariko rwose hari kure. Naho rero Mariyeha ati numva nshaka kujya kuzana umwana wanjye. Uyu muzamu yaramubwiye ati ariko si byiza ko wajyayo, kuko ni ubwa mbere uri bube ugiyeyo, ni kure kandi abajyayo bajyana n'imodoka, ni gute wowe wajyana ibirenge ko rwose ari kure, ikindi kandi ushobora kuyoba ukabura. Naho rero Mariyeha ati hoya, ngomba kujyayo nkajya kureba umwana wanjye, kuko rwose ndashaka nyine kumureba, ndumva nshaka kuba njya mwitahanira. Tekereza ko ntaragera ku ishuri rye na rimwe, buri gihe hajyayo Roger cyangwa se hakajyayo uriya mukobwa w'umugome kubi, mba numva ntazi n'ibintu azankorera umwana. Umuzamu rero aramubwiye ati rwose iyo nama sinayikugira, ariko nyine kubera ukuntu Mariyeha yari yakomeje kwensista, uyu muzamu yaramuretse maze aragenda. Amasaha rero yaragiye arashira, ariko Mariyeha n'umwana batarataha, ndetse abantu batangiye guhangayika. Umuzamu yahamagaye Roger maze arabimubwira.
Roger rero yatangiye guhangayika maze arataha, batangira nyine kumushakisha ariko ahantu hose baramubura, kandi nyamara ku ishuri bababwiye yuko uyu mukobwa yafashe umwana ku ishuri maze bagataha. Gusa bashakishije ahantu hose birangira nyine bamubuze, bwarije bamubuze, imitima nyine yari ihagaze birumvikana. Roger rero yatekereje ko agomba guhamagara kuri polisi kugira ngo babe bamufasha gushakisha, kuko yatekerezaga ko ashobora kuba nyine yayobye, ariko mu by'ukuri ntabwo yari kuba yayobye, kubera ko niba yaramenye inzira iva mu rugo ikamugeza ku ishuri ntabwo yari kuyoberwa imugarura. Umuzamu we rero birumvikana yari ari mu mazi abira, kuko Roger yari ari kumubwira ati gute bamuretse agasohoka ubizi neza yuko iyi karitsiye, ati gute bamuretse agasohoka ubizi neza ko ku ishuri atahazi kandi ari kure, hari urugendo rurerure, ntabwo wabitekerezaga ko rwose ashobora kubura. Umuzamu ati nyine yakomeje kuinsista maze ndamureka kubera ko nta yandi mahitamo nyine nari mfite. Umunsi rero wakurikiye Roger yarasohotse nyine, kuko kujya ku kazi byo ntabwo yari kubishobora, yari ahangayitse, yibazaga ukuntu umwana we yabuze ndetse na mama we akumva rwose ntabwo ari kubasha gukurura bino bintu. Yarasohotse rero dore ko yagendaga akajya gushaka atazi n'aho agiye. Naho rero Eva we yagize ngo agiye nko ku kazi, akibona asohotse yahise ahamagara Frank maze amusaba ko noneho yaza mu rugo maze bakisanzura. Frank rero yaraje, barisanzura rwose mu rugo, bakora buri kimwe cyose bashaka. Gusa nyine mu kanya gato bumvise umuntu akomanze, maze bacyumva umuntu akomanze bombi nyine barikanze, ariko bagerageza nyine kwikaruma. Naho rero Eva yaragiye arafungura, agifungura rero Roger yabonye uyu musore abonye bwa mbere, maze ahita abaza Eva ati uyu se kandi ninde? Naho Eva rero ati uyu ni mubyara wanjye, yari yaje kunsura, gusa yabaga mu bihugu byo hanze, ni ubu ngubu yaje nyine, ariko nyine agiye gutura muri uyu mujyi, ndakeka ko muzagira igihe cyo kumenyana. Yahise rero abwira Frank ati uyu nguyu ni umugabo wanjye, ndamukunda cyane. Gusa nyine Frank yari afite ubwoba, wabonaga ameze nk'umuntu uri gutitira. Roger nawe yararebye akabona nyine uyu musore ntabwo atuje, ariko kubera ukuntu nawe yari yifitiye ibibazo ntabwo ibi ngibi yari abyitayeho. Yahise ababwira ati nishimiye rero guhura na mubyara wawe, ubwo nyine reka mbe ngiye mu cyumba gatoya turaza kongera. Yahise agenda kuko yumvaga akeneye kuba ari ahantu ha wenyine, maze agatekereza. Yari afite ibibazo byinshi, yari ababaye nyine, yari ahangayitse ku buryo urebye nta bindi bintu na bimwe byari biri kumushimisha muri kano kanya. Akimara rero kuva hano muri salo, uyu mukobwa Eva yahise abwira Frank ati hanyuma rero ndumva ngiye nifuza ko noneho gahunda twayirangiza neza, ndifuza ko biriya bintu twabikura mu nzira, kubera ko ntabwo nshaka ko bikomeza gutinda, ndashaka kubaho nyine nisanzuye. Barabinogeje maze nyine ubwo bumvikanaga ko bagomba kwica uriya mwana ndetse na Mariyeha, maze bakabakura mu nzira, ubundi nyine Roger akabibagirwa burundu. Iminsi yakurikiye rero polisi nayo yari mu kazi kose, dore ko nyine yari iri gushakisha uyu mwana ndetse na mama we. Gusa nyine Roger we rwose ntabwo yari atuje habe na gatoya. Naho rero Frank ndetse na Eva bo bari bakomeje kwiryohereza, nta nubwo bari bagitinya no kuba baparika imodoka inyuma y'igipangu gakeya maze bakajya muri gahunda zabo. Ntacyo rwose byari bibabwiye, ku buryo n'umuzamu yageze aho maze ibi byose agatangira kubivumbura. Yatangiye kwibaza atari ko uriya mukobwa kubera iki akora biriya bintu, kubera iki yazana undi musore mu rugo maze akabeshya boss wanjye ngo ni mubyara we, kandi nyamara bakorera na gahunda n'inyuma y'igipangu. Ariko ibintu byose boss yamukoreye, kubera iki uyu mukobwa yaba ari gukora bino bintu? Uyu muzamu rero we yari ari gutekereza, maze akumva agomba gukora ibishoboka byose akazabibwira Roger, kubera ko uyu muzamu yakundaga Roger cyane. Yari ari kwibaza atari ko ubundi abakobwa bateye bate? Mu by'ukuri boss wanjye afite amafaranga, ndetse niba ari n'isura ni bogari, gute Eva yaba akunda kariya gahungu k'amafuti kadafite amafaranga ko mu buryo bugaragara ntayo gafite, noneho kadafite n'isura, katari bogari nka boss wanjye? Gute uriya mukobwa yaba atanyuzwe? Gusa nyine
umuzamu we yabitekerejeho maze yumva agomba kubibwira nyine bosi we kuko yabonaga bikabije. Nyamara Roger we nta gitekerezo namba yari afite. Yaratashye rero ku mugoroba maze nyine uyu muzamu ahita amubwira ko ari ikintu gikomeye ashaka kumubwira. Yarabimubwiye rero byose uko bimeze, ariko nyine Roger ntiyahita abyizera, yatekereje ko ahari ashobora kuba areba nabi. Uyu munsi rero aryamye yarasinziriye maze arota asanga nyine uriya musore ndetse n'uyu mugore we bari mu cyumba baryamanye. Yahise akanguka maze yitegereza cyane. Eva yaramwitegereje birangira afashe telefone ye maze atangira kujya nyine mu mamesaje. Yasanze rero ibintu rwose bitoroshye, dore ko yasanze ari we muntu bavugana cyane kandi ari we muntu bapanga ibintu bikomeye. Gusa ibintu nyine byari biri muri telefone ya Eva ntabwo byari bisobanutse kuko ibyinshi babivuganaga mu bintu bimeze nk'amakode. Ariko nanone Roger yatangiye gukeka ko uriya musore ashobora kuba hari uruhare yagize mu biri kubera hano. Roger rero yafashe amamesaje yose yari ari muri telefone ya Eva maze arayayiyoherereza. Yarayajyanye rero maze ayajyana kuri polisi. Bakibireba ibintu byose basanze koko harimo rwose impamvu zituma bashobora gukeka Frank ko ashobora kuba afite uruhare mu ibura ry'umwana na mama we. Polisi rero yagiye gufata Frank rwose bamutunguye. Bakimara kumufata bamubwiye ko bagiye kumufunga kandi agomba kuzaheramo natavuga ibintu byose uko byagenze ndetse ngo avuge n'umuntu wamutumye, dore ko nyine babimubwiraga nk'aho babizi neza ko ari we wabikoze. Frank rero n'ubwoba bwinshi yababwiye byose uko byagenze. Yababwiye ko nyine umuntu wamutumye nta wundi ari Eva, ndetse yababwiye buri kimwe cyose cy'imigambi nyine ya Eva, ko we nawe nyine bacaga inyuma Roger, ndetse ko rwose igituma Eva ari hariya ari uko nyine ashaka amafaranga ndetse n'imitungo bya Roger, ko naho ubundi uwo akunda bya nyabyo ari Frank. Roger we rero acyumva ibi bintu yarumiwe yabuze icyo ukora n'icyo areka. Yatekereje ibintu byose yakoreye uyu mukobwa, yatekereje ukuntu yamwitayeho maze akamuha buri kimwe cyose yari akeneye. Roger yaravuze ati ariko ni gute nabaye impumyi imyaka 10 yose ikaba ishize, ni gute ntigeze mbona ko uyu mukobwa atankundaga, nyamara njye nta kintu nigeze na kimwe ntamuha igihe cyose yari agikeneye. Namuhaye buri kimwe, namuhaye amafaranga, muha imodoka agendamo, namwambitse neza, nkora buri kimwe cyose, nyamara we nta kintu na kimwe yari ashoboye, ku buryo icyo yari ashoboye cyonyine ari ukwicara mu ntebe maze akambara neza akarya, ubundi akajya ku mbuga nkoranyambaga. Habe rwose ngo yashoboraga no guteka cyangwa gukora isuku mu rugo, ariko nyamara ngewe naramuteteshaga nkamufata nk'umwamikazi. Icyo ntari nzi ni uko rwose nta rukundo namba yari yibitseho. Ibi byose Roger yari ari kubyivugana, dore ko nyine nawe yumvaga noneho ataye umutwe kurusha. Gusa rero ibi bintu byose nyine Frank yarabivuze, ndetse anavuga aho bahishe nyine bariya bantu bari barashimuse. Polisi yahise ijya kubazana maze nyine nabo babashyira kuri polisi, ubundi nyine batangira gushaka ahantu haba hari uriya mukobwa Eva, kubera ko bashakaga kumuta muri yombi ariko nta kintu na kimwe amenye. Polisi rero yabashije kumenya umuhanda yari arimo, ndetse rwose yari atwaye n'imodoka. Bahise rero bajya kumufata. Bakimugeraho imodoka bayitambitse imbere maze nyine bamusaba guhagarara. Yarahagaze maze abapolisi bava mu modoka, ndetse rwose umwe amutunze imbunda. Baramubwiye bati sohoka mu modoka kandi gira vuba. Ati ko ndeba se muri kumpagarika nabi muntunze imbunda, njyewe ndi umwicanyi? Bati sohoka mu modoka gira vuba. Nawe ati ntabwo ndi busohokemo. Bati sohoka kandi usohoke mu mahoro, kubera ko rwose ntabwo dushaka gushwana nawe. Uyu mukobwa rero yarasohotse maze bamwambura urufunguzo rw'imodoka. Nawe rero arababaza ati none mugiye kunjyana he? Bamubwiye ko rero bagiye kumujyana kuri polisi kandi ko ari bumenye impamvu bari baje kumufata. Yahise ababwira ko agiye guhamagara umwavoka we. Byasaga nkaho rwose nawe atangiye kwikeka ibibazo.
bamubwiye ko nta kibazo byamuhamagara. Baramujyanye rero, bakimwinjiza muri polisi yahise asanga hahagaze Mariya, umwana we, hahagaze kandi Roger ndetse na Frank, bose bari hano, Frank yambaye amapingu. Bahise bamubaza bati uyu muntu ni wowe wari waramushimuse? Ati hoya rwose, ibintu muri kuvuga ntabyo nzi. Yarahakanye arahakana. Naho rero Frank yahise amubwira ati vugisha ukuri, byose byemere, kuko n'ubundi narangije kubivuga, nta na kimwe nasize inyuma ntakivuze. Naho rero Eva yarebye nyine Frank ati igicucu gusa, yari ari kumureba agashaka nko kumukubita, kandi abapolisi bari bamufashe. Frank ati ntabwo nari gufungwa njyenyine, kandi nyamara iyi migambi ari we wayizanye, twese twagombaga gufunganwa. Uyu mukobwa rero yatangiye nyine gutuka Frank kuko yari amurakariye bikabije. Naho rero Mariya nawe yatangiye kubwira Eva atari kuri umugome, uri umugome kugeza naho wumva ushaka kutwambura ubuzima, uri umugome ku buryo wumva ushaka no kutwica, ariko ubundi twakugize gute ku buryo twanga bigeze aho ngaho? Naho rero uyu mukobwa nyine ati ntakwanga se, ntabwo washakaga kunkura amata mu kanwa? Ntakwanga ntiwashakaga kuntwarira umugabo? Urabizi se imyaka yose namaranye nawe ntegereje kuzagera ku bukungu bwa nyabwo, none wari ubonye ibintu byose bigiye kugerwaho, urangije uza hagati yacu urashaka kumuntwara. Niyo mpamvu nagombaga gukora ibishoboka byose kugira ngo ngukure mu nzira. Naho rero Mariya atari ko nyine Imana dusenga ntabwo ari bayari, Imana dusenga irumva kandi iradukunda. Niyo mpamvu nyine yagerageje kudukura mu nzara. Ibyo wapangaga byose byaburijwemo, kubera ko Imana iradukunda kandi idufite mu migambi yayo. Roger rero we wari ufite umujinya mwinshi, yaramubwiye ati ariko niki ntagukoreye, niki ntaguhaye kugira ngo ube umeze utya? Gusa nyine nibakujyane bagufunge kandi rwose bazaguhezemo. Yari afite agahinda, yumvaga agahinda kenda kumwica, ukuntu uyu mukobwa yashakaga kumwicira umwana. Roger rero yahise afata ikiganza Mariya ndetse n'umwana we, maze arababwira ati twitahire. Baragiye, bageze mu rugo yabasabye imbabazi ati mumbabarire ku bwa buri kimwe, kubera ko ibi byose bisa nkaho byose ari njye nabiteye. Sinzi impamvu ntabonye ko uriya mukobwa yari afite urwango rwamurenze, ariko mumbabarire ku byabaye byose. Gusa nanone Imana ishimwe ko mumeze neza. Roger rero yabwiye nyine Mariya ukuntu yari ahangayitse, ukuntu atari atuje rwose, ndetse ukuntu iyi minsi ayimaze adasinzira kuko yari afite umutima uhagaze. Mariya ati njyewe natekerezaga ko ari cyo gihe cyacu cyo gupfa, nari nzi ko ibyacu birangiye, nari nihebye, nzi ko rwose mpfanye n'umwana wanjye, ariko Imana ishimwe ko twongeye kugaruka mu rugo, nanjye ndumva nezerewe. Iminsi yakurikiye rero ubuzima bwarakomeje hano mu rugo, ndetse rwose ibyishimo byongera kuhagaruka. Umunsi umwe rero bicaye muri salo bari kuganira, Roger yabwiye Mariya ati gusa nyine nyuma y'ibyabaye byose ndumva arifuza ko twakongera tukaba umuryango, n'ubundi uri mama w'umwana wanjye, ndifuza ko rwose waba n'umugore wanjye, maze umwana wacu akarerwa na papa ndetse rwose na mama, kubera ko urabizi ko n'ubundi twakundanaga kandi twabanaga neza cyane. Ubwo rero n'ubundi urumva ko byoroshye kuba umubano wacu twakongera kuwusubukura. Kano kanya rero Mariya yahise amubwira ati ntabwo wakumva ukuntu nishimye, gusa sinifuzaga kujya hagati yawe n'umukunzi wawe, ndakubaha kandi ndagukunda, urabizi buri gihe cyose rero kigikira ibyishimo byawe. Njyewe nta wundi musore n'umwe nigeze nkundana nawe, nta n'uwo nigeze ntekereza uretse wowe nyine, kubera ko niwe wari urukundo rw'ubuzima bwanjye. Ariko igihe nakubonaga maze ngasanga usigaye ukunda undi, numvise nyine niyakiriye, gusa numva ko nyine ngomba guha uburenganzira umwana wacu bwo kubana na papa we. Ariko nonaha niba koko wumva ayo mahirwe nakongera kuyabona, nditeguye kandi njyewe ndacyagukunda ndetse cyane. Aba bombi rero barahoberanye, ibyishimo byari byose, maze umwana wabo
ati ndishimye kubera ko kano kanya ndi kureba papa wanjye ndetse na mama wanjye, nizere ko mwese muzajya muza tukajyana ku ishuri, ndetse ku munsi w'amanota mwese mukaza mukajya kumfatira birete, dore abandi bana bose bajyaga bazana n'ababyeyi babo, naho njyewe nahoraga njyana na mama wanjye gusa. Roger rero yahise amubwira ati mwana wanjye ntuhangayike kubera ko uradufite twese kandi turagukunda, tuzakora buri kimwe cyose. Nyuma y'umwaka rero aba bombi n'ubundi babana nk'umuryango. Roger yabwiye Maria ko yifuza yuko bakora ubukwe noneho bakabana mu buryo bwemewe, dore ko Roger yari yarongeye rwose gukunda Maria nk'uko bakundanaga bwa mbere. Uyu munsi kandi amubwira ibi ngibi yanamwambitse impeta, maze noneho amusaba ko yamubera umugore bya nyabyo rwose. Maria yarishimye dore ko yari amaze kuba umukobwa noneho w'umusirimu, yari asigaye azi kujya muri salo bakamukorera inzara, bakamukorera imisatsi, za mbuga nkoranyambaga atarazi yari asigaye azi kuzikoresha, uretse ko we nyine yari umukobwa uri responsable. Ibyo yakoraga byose ntabwo byajyaga bimutesha inshingano ze zo mu rugo, dore ko buri gihe iyo Roger yatahaga yamubwiraga tumva iyo ntashye muri runo rugo mba numva nishimye, kuko mba numva ari ahantu ho kuruhukira, haba hahumura, haba hari amafunguro, haba hari isuku, mbese ndataha nkumva ndanezerewe, mba mbizi neza ko stress zose naba niriranywe iyo ngeze hano mba nje kuruhuka. Mbese yishimiraga umubano we na Maria kuko yabonaga ari we mugore nyamugore, ndetse ari nawe yari akwiye ibihe byose. Roger rero yabwiye Maria ko amukunda kubera ibintu byinshi, ndetse rwose ko yiteguye kuzamukunda ubuzima bwose. Yamushimiye kandi ko yamubyariye imfura, dore ko nyine umwana we aricyo kintu gitangaje yari afite mu buzima. Igihe cyarageze rero maze aba bombi bakora ubukwe, byari ibyishimo gusa, dore ko umuvandimwe wa Roger yari yishimiye cyane kubona musaza we akora ubukwe n'uyu mukobwa yakundaga, kubera ko mushiki wa Roger yakundaga cyane Maria, yakundaga ukuntu atuje, yakundaga ukuntu ari mwiza, yakundaga ukuntu nyine ari umukobwa uzi gukora imirimo yose ndetse uzi kwita ku rugo rwe. Yarabikundaga cyane, buri gihe uko yabaga ari kumureba yakundaga kumubwira ko akunda nyine ukuntu ameze. Uyu munsi rero yari yishimye, ndetse yabwiye nyine Maria ko ibyishimo bye ari ukubabona bishimye, ndetse ari ukuzababona bakundana ubuziraherezo, kuko rwose aricyo kintu cyonyine yabifuriza. Maria yaramubwiye ati ndishimye, ntabwo ushobora kubyumva. Naho rero Roger yaramubwiye ati ndagukunda cyane kandi nzahora ngukunda. Maria ati uri byose, uri papa w'umwana wanjye kandi uri urukundo rw'ubuzima bwanjye. Aba bombi rero ibyishimo byari byabarenze, dore ko nyine Roger yahise abwira Maria ati hanyuma rero ndifuza ko noneho ukwezi kwacu kwa buki ugomba kuzabera mu gihugu cyo hanze, dore ko mbizi neza ko utarajya mu ndege n'umunsi n'umwe. Maria ati noneho ndarose, ibyo bintu se birashoboka? Roger ati cyane rwose, ndifuza kuzagutembereza ndetse uzahitemo igihugu ushaka, nanjye nzaguhitiramo ikindi, ku buryo tuzajya nibura mu bihugu nka 3 kandi twahisemo. Maria ibyishimo byaramwishe, maze ahita yongera ahobera Roger ati nari mbizi ko ari wowe uzatuma inzozi zanjye ziba impamo. Naho rero Roger ati ntacyo urabona, kubera ko ibyiza byose biri imbere. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje. Mwakoze kwikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.